Ntangira kubikora, ngenda numva ama feedback mu rugo barabikunda, ndavuga ati: "Why not nakora hip hop?" Babona ko nyishoboye. Asante, my brother, asante kabisa. Okay, reka twumve ibyo watuzaniye uyu munsi noneho. Yo, reka tubikore. Wow, okay. Udawe Mana waremye isi ukarema n'ibyayo, utweretse urukundo turanga turya ku rubuto, turabanyabyaha iwabo ntitugifite umumaro gusa kuri isi kaze kaze. Yeah, you can do Dawe it. Mana waremye isi ukarema n'ibyayo, watweretse urukundo turanga turya ku rubuto, turabanyabyaha iwabo ntitugifite umumaro gusa nusiba kuduhundagazaho amahoro, kuryura umwami ukaba data ukaba indinda, nkweretse mama, nkweretse data ubatiza ubuzima, ndifuza ko bambona muri live shining, nkabagurira bima cyangwa nkabatuza heza, nkweretse abihebye ubarinde kwiyahura, nkweretse mushiki wanjye wabaswe n'inzoga, ubane nanjye mu buzima unyereke inzira, ndakuramutsa Mariya niyo ntera buri manywa, ngo ucoboze kugukunda, nkakwigisha, nkakubahisha, izina ryawe rigasakara abatari bakuzi bagakizwa, ntabwo dumwere ndi umunyabyaha gusa nusiba kunyiza ibyawe, wabaye igitambo ku musaraba twubigirira. Nsengeye umugisha dawe Imana, umvira isengesho, nsengeye abakecuru n'abasaza, umvira isengesho, nsengeye abihebye muri rusange, umvira isengesho, nsengeye agakiza no ku binwana, umvira isengesho. Wa, okay, asengo nubwo iwawe nkunzwe ujye ungirira impuhwe, iwawe nta kindi ndi uretse kuba igipupe, wandemye ntacyo mfite undema n'umuhate, ngo rap ryagizangeza kuri byose wanjye nege, wanyise izina umuntu ntandukanya n'inyamaswa, umpa kumenya byinshi, uranyigisha, wampaye byinshi urenza nk'umpa impano yo gusiga, njye nzakubera intumwa mu buzima nsuruzi mumva, ngusaba byinshi nifuza ugahitamo ibyo nkwiriye, nagusabye kungira pastor mu mic ngo ndape, haraditse ngo igisubizo cy'ikibazo no gusenga, niyo mpamvu mfashe uyu mwanya ngasaba umugisha Imana data, nsengeye isi bisabye Imana, nsengeye iby'isi, usengeye iki? Jya usaba Imana ikintu wifuza, turi ku isi aho tudafite kivugira, life ni uwapeka ibintu byose ukabyimenyera, move ni ugucanganya, life ni ugupagasa, hari n'abatunzwe n'ubusikama cyangwa uburaya, nkweretse agahinda kari mu mitima y'ababyeyi, ubatize ubuzima bazatubone turi best, nsengeye umugisha.